Shalom shalom, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibamugisha. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane mu nshuti zanjye. Nishimiye uburyo munkurikirana mwumva ijambo ry'Imana kuri Dufite Imana TV. Ariko izina ni ryo muntu, Dufite Imana. Yesu ashimwe. Ndabasuhuje aho muherereye hose mu bihugu bitandukanye, inshuti zanjye aho ziherereye hose. Ndabakunda kandi Imana yo mu ijuru aho umugisha kubwo kudushyigikira kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu bukomeze bwamamare, bukomeze butambuke, bugere kuri benshi. Kubwo kudushyigikira rero Imana ibaho umugisha, kandi aho mukura Imana igihasubiza mu izina rya Yesu. Ndabizi ko biba bitoroshye, ariko kubwo gukunda gushyigikira imihamagaro yacu, ni ukuri Imana yo mu ijuru ikomeze ijye yita ku byanyu n'abanyu kubwo gukunda umurimo w'Imana. Haleluya. Shalom shalom. Imana yo mu ijuru ibagire neza, kandi mukomeze mudushyigikire. Nimutagwa isari muzasarura mu izina rya Yesu. Reka tugane ijambo ry'Imana. Imana himbazwe. Abadukurikira kuri Instagram, abadukurikirana kuri Facebook, abadukurikirana kuri TikTok, mwese Imana yo mu ijuru tuba duhari tutambutse ijambo ry'Imana. Kandi Imana yo mu ijuru kubwo kudushyigikira no kugira umutima mwiza wo kubana natwe, Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe kandi yite mu byanyu, ikomeze ibishyireho uburinzi mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ingoma za kabiri. Turasoma ku murongo wa 32. Ni ijambo nise teme ivuga ngo nubwo Sanikarebu yakurwanya ntacyo azagutwara kuko ufite Imana. Nubwo Sanikarebu yaza mu byawe ntacyo bizaba kuko ufite Imana. Nubwo Sanikarebu yaza mu byawe no mu bana bawe no mu kazi kawe, reka ngi ntacyo azagutwara. Areka nubwo yagusibira isoko wavomeragaho ugashyira inyota, akayisira ibanga, ntacyo azagutwara. Haleluya. Yesu ashimwe. Reka dusangire ijambo ry'Imana. Amen. Haravuga ngo nimukomere mushikame. Mu Ngoma za kabiri 32 turasoma n'umurongo wa 7. Haravuga ngo nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima. Imana himbazwe. N'umwami wa Ashuru cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye kuruta abari kumwe nawe. Imana himbazwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntidukuke umutima. Nukuke umutima. Papa, turagushimiye papa. Ntukuke umutima. Ariko se reka twibaze, ibyatuma ukuka umutima ntibihari? Birahari. Ibyatuma ucika intege ntibihari? Birahari. Reka dutekerezeho gatoya. Ese uyu mwami wa Ashuru Sanikarebu aho ntiyageze mu byawe agasiga bisibanze? Birumvikana. Aho ntiyageze mu bana bawe agasiga basiribanze? Birumvikana. Haleluya. Aho ntiyageze mu kazi kawe uyu mwami wa
Kalebu agasiga isoko y'isibye wavomeragaho wahagiragaho birahari. Ariko kuko dufite Imana, kuko ufite Imana ishobora byose, nahoze nsoma ijambo mu gitondo byutse rivuga ngo haleluya, Uwiteka yaduhaye imbaraga n'ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikopiya. Turashimira Imana ko yaguhaye ubushobozi, turashimira Imana ko yaduhaye ubushobozi. Hari ubushobozi buri muri wowe. Wicika intege, hari ubushobozi buri muri wowe. Wisubire inyuma, hari ubushobozi buri muri wowe. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. Hari ijambo ridusubizamo imbaraga, ntabwo dukwiriye gucika intege. Muri Imana tubwira ngo ntidukuke umutima, ngo ntidukuke umutima. N'ibyo tubona birahari. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana ihimbazwe. Ngo ntidukuke umutima. Ariko ibyagukuye umutima ni byinshi. Akazi wakoraga kagukuye umutima, imiryango yawe yagukuye umutima, abo witaga inshuti bagukuye umutima. Ariko nzana ijambo rivuga ngo hari imbaraga z'Imana zongeye kukuremera umutima ukongera ukaremeka. Imana ihimbazwe. Hari umutima w'Imana, hari umutima Imana iguhaye wo kongera kunyura muri ibintu byose ukabicamo amahoro. Haleluya, kuko wavuganye n'Imana. Imana ihimbazwe. Yesu ashimwe. Katwonye tubisubire n'ijambo turyumve. Ntimutinye, icyo ni icyane. Imana iri kukubwira ngo ntutinye. Icya kabiri iri kukubwira ngo ntukuke umutima. Haleluya. Ngo kuko ngo nimukomere mushikane, ngo ntutinye kandi ntukurwe umutima n'umwana wa Ashuri cyangwa n'ingabe zose ziri kumwe nawe. Uyu Kalebu yari afite n'ingabo bari kumwe bashaka kurwanya abana b'Imana. Imana ihimbaza. Bashaka kugira ngo ahantu amasoko bavomeragaho ngo Kalebu ngo arangije ngo afata ingabo ze, ngo arangije ngo bajya inyuma y'umudugudu, ngo barangije ngo barasiribanga. Arega Satani yaje mu byawe arasiribanga. Kalebu yaje mu kazi kawe arasiribanga. Kalebu yaje mu bana bawe arasiribanga. Haleluya. Ariko nukuka umutima n'izi ngabo ze. Dufite Imana ishobora byose, dufite Imana ibasha gutandukanya izi ngabo. Haleluya, kuko dufite Imana ikomeye. Imana ihimbazwe. Ngo uyu Kalebu ngo arangije ngo afate ingabo ze. Ariko Imana ishimwe, naho ingabo zaterana, naho baterana baje kukurwanya, ntacyo bazagutwara kuko ufite Imana. Haleluya. Ngo bazaterana, ngo ariko ngo sijye uzabateranije. Bazaterana ku buzima bwawe, ariko si Imana izabateranije. Ngo ariko ngo bazatatana mu nzira igihumbi. Haleluya. Ngo ntabwo buri wese uzamenya aho aciye, ntabwo uzamenya buri wese ahaganye, kuko ufite Imana. Ariko ikomeza kuri Kristo Yesu. Wowe unkurikiye, ikomeza kuri Kristo Yesu. Haleluya. Mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu kazi kawe ka buri munsi, ikomeza kuri Kristo Yesu. Nibwo uzatambuka ingabo za Kalebu ndetse n'abambari be. Haleluya. Ubatambukeho ya masoko yari yarazibye, Imana yazibure, wongere uvomereho, wongere umwe ushyira inyota. Kuko Imana igiye kuzibura ari amasoko Kalebu yazibye n'ingabo ze zose bari kumwe. Haleluya. Ngo ntutinye, ngo kuko izi ngabo z'Abashuri, haleluya, ntacyo zizagukoraho. Imana ihimbaza.
ntacyo zizagukoraho. Turarinzwe, turarinzwe dufite umugabo ukomeye. Urarinzwe, Imana ihimbazwe, urarinzwe. Ubundi ubwo ufite n'ubwiki, ongera wizere Imana, ongera ubane n'Imana kuko urarinzwe. Imana ihimbazwe. Haleluya. Kuri muravuga ngo mu ruhande rwe, oya kaduhera kuri uyu murongo haravuga ngo ngo mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri. Ariko ariko mu ruhande rwacu turi kumwe, Imana ihimbazwe, n'Uwiteka Imana yacu. Uzi ko ibyakurwanyije byose n'ibinyamubiri, ibyaguhize byose n'ibinyamubiri, ibyagiye mu byawe byose, ibyaciye ruhinga n'ibinyamubiri. Ariko mu ruhande rwacu, mu ruhande rwawe papa, mu ruhande rwawe mama, mu ruhande rwawe wa mukobwa we, haleluya, uri kumwe n'umugabo ukomeye. Aje kugutabara, aje mu kazi kawe, aje mu mibereho yawe, aje mu bana bawe. Niwe uje kukurwanirira, niwe uje kugutsindishiriza, wowe utakwishoza, wowe utakwirwanirira. Aje kugutabara, aje kukurwanirira, aje mu buzima bwawe, aje mu kazi kawe, aje muri famiye yawe. Hari indwara zari zaranje, niwe uje kuzigwana. Hari intambara warwanaga ukabona ntacyo wazikoraho, ariko niwe uje kukurwanirira. Araje, aratebutse, aje mu buzima bwawe, aje kukurwanira intambara z'uburyo bwose, aje mu mibereho yawe. Hongera wizere Imana, hongera ubane n'Imana, hongera utumbira Yesu. Umurindi yuzuye Mwuka Wera haravuga ngo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Reka mu buzima bwawe wongera utumbira Yesu, reka mu mibereho yawe wongera utumbira Yesu, reka mu buzima bwawe bwa buri munsi, mu kazi kawe wongera utumbira Yesu. Niwe uje kukurwanirira, niwe uje kugutabara, niwe uje mu buzima bwawe, niwe uje kugendana nawe, niwe uje. Araje, wongera wizere Imana. Niwe uje kukurwanira papa, niwe uje kukurwanira mama, niwe uje kurwanira mukobwa we. Intambara urwana ntabwo ari izawe, ahubwo tumbira Yesu wenyine, niwe uje kuzirwana. Imana ihimbazwe. Senakeribu, reka muhumurize, reka nkubwire, ntacyo azagutwara. N'abashuri be n'ingabo ze zose ntacyo azagutwara, kuko uri kumwe n'umugabo ukomeye, ari we Kristo Yesu. Haleluya, uri kumwe n'umugabo ukomeye, niwe uje kukurwanirira. Ongera wizere Imana, ongera ubane n'Imana. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana iri kumwe nawe mu kazi, Imana iri kumwe nawe mu mibereho ya buri munsi, Imana iri kumwe nawe wa muganga we, Imana iri kumwe nawe dogita, Imana iri kumwe nawe mu profesa, Imana iri kumwe nawe. Harige intambara urwana ntabwo ari izawe, tumbira Yesu wenyine, niwe uje kuzirwana. Araje. Haleluya, kuko dufite umugabo ukomeye. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Reka dusenge Imana. Haleluya. Ongera usobanukirwe ko intambara urwana atari izawe. Ongera wizere kuko uri kumwe n'umugabo ukomeye. Senakeribu ntacyo azagutwara, nubwo yasiribanze amasoko yose wavomeragaho, wakuragaho amaronko, ariko Kristo aje kuzibura amasoko. Senakeribu n'Abashuri nibyo bazibye byose, babikoze rwihishwa, babikoze utabizi, ariko Imana yarabibonye, Imana yarabyitegereje. Niyo mpamvu uje kurwana izo ntambara, niyo mpamvu uje kurwana ubwo buzima uri gucamo, ikongera ikagushyira mu buzima bw'amahoro, ikongera ikagushyira mu buzima bwo gutuza. Haleluya, Imana ihimbazwe. Tujye gusenga Imana, tujye gusenga Imana. Birashoboka ko waducitse intege, birashoboka ko warwana intambara z'abanyamubiri, ariko Imana igarutse mu buzima bwawe. Amen. Tujye gushima Data mu izina rya Yesu. Turagushimiye ku ijambo ryawe. Uyu muntu wari unkurikiye kuri Dufite Imana TV, reka izi ntambara yari barwa uzimurwanire, kuko twamaze kumenya ko intambara turwana atari izacu, ahubwo
ntabwo dukwiriye kurwana nk'ibinyamubiri, ntabwo dukwiriye kurwana nka Sanikalebu, ahubwo kuko dufite Imana ishoboye byose. Reka uyu mumama uyimurwanirire, reka uyu musore umurwanirire, reka uyu mugabo umurwanirire, reka uyu mumama umurwanirire, ari mu kazi umurwanirire, kuko uravuze ngo intambara zose turiho ducamo uze kuzirwana, uraje. Haleluya! Ndagushimiye kuje mu bamama, ndagushimiye kuze mu basore, ndagushimiye kuze mu bakobwa, kandi izi ntambara uzibarwanira uzatsindishije mu izina rya Yesu. Urakoze papa, urakoze ko intambara twarwana atari izacu, ahubwo tumaze gusobanukirwa kuje kuziturwanirira, kuje kuzitutsindishiriza. Urakoze, uhabwe icyubahiro, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.